Haleluya, Yesu ashimwe, materaniro y'iwacu mu rugo. Turi muri kino cyumwe turimo turasoma muri Yohana bice 15, cyane cyane uhereye ku murongo wa 7 n'uw'8. Ariko mureke duhereye ku murongo wa 5, avuga ngo nijye muzabibu namwe muri amashami. Uguma muri nge, nanjye nkaguma muri we, uwo ni we wera imbuto nyinshi. Kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Umuntu utaguma muri nge aje kumuha hanze nk'ishami ryumye, maze bakayateranya, bakayajugunya mu muriro agashya. Nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ibyo ni byo byubahisha Data, nuko mwera imbuto nyinshi, mukaba abigishwa banjye. Muri kino gihe dukeneye kwera imbuto nyinshi. Ariko kugira ngo dushobore kwera imbuto nyinshi, nuko amagambo y'Imana aguma muri twe. Ijambo ry'Imana riguma muri twebwe. Uko niko tuzashobora kwera imbuto nyinshi. Haleluya. Nuko tuzashobora kwera imbuto nyinshi, kandi nibyo isi idutegerejeho, nuko twera imbuto nyinshi. Haleluya. Turashimira Imana ibyirimo gukora ku bantu barimo gukira indwara ya coronavirus, ku mirimo igiye gutangira gukoreka uhereye ku munsi w'ejo, abantu bakajya ku kazi. Ibyo byose turabishimira Imana. N'ibindi bitari byaza turakomeza gusenga kugira ngo byose bitungane, ibintu byose bigende neza, twongere gusubira mu buzima busanzwe, ibintu bigende neza, kandi turusheho no gukomeza guhimbaza Imana yacu. Yesu abaho umugisha, reka tubasangize uko amateraniro yacu yagenze uyu munsi, ubona ubw'Imana bukomeze kubana nawe. Yesu abaho umugisha. Amen. Yohana 15, umurongo wa 7 kugeza ku 8. Nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ibyo ni byo byubahisha Data, nuko mwera imbuto nyinshi, mukaba abigishwa banjye. Amen. Blessed be your name, blessed be the name of the Lord, blessed be your glorious name. You give and take away, you give and take away, our heart you choose to say. Blessed be Uwicaye ku ngoma, yicaye iburyo bwa Data, azategeka iteka ryose. Nijoro twaryamye neza, tukabyuka, tukanywa icyayi, tukagenda muri amateraniro. Amen. Nanjye ndashima Imana ko Imana yaduhaye igitondo cyiza, ikaba yaturinze twese na kino cyumweru cyose gishize, ikaba yarabanye natwe. Amen. Mana nziza, turagushima ku bw'uyu munsi, turagushima ko amateraniro meza twagize, turagushima ko waturinze, ko waduhaye ibihe byiza. Wakoze mwana ku byo urimo gukora muri iki gihugu cyacu, kubw'abantu barimo gukira coronavirus. Mu izina rya Yesu ubishimirwe, kubw'imirimo igiye gutangira gukoreka, abantu bagasubira ku kazi. Turagushima Mwami Yesu, turasenga Mwami ukomeze kutugirira neza n'ahandi hose Mwami, turasenga kugira ngo ukomeze kutugirira neza muri byose. Tukubonereho umugisha, igihugu cyacu tukubonereho umugisha, kandi turagushima Mwami ko wabanye natwe hano mu rugo, mu materaniro yacu, ukomeza kutugirira neza muri byose.
icyubahiro no gushimwa no guhimbazwa n'ibyawe mu izina rya Yesu Kristo tumukomeye amashyi tugushima. Amen. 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 Amen.